Ewa nangini neza cyane kabisa ni ekipe ya Rayon Sport yitwa Niyonzima Olivier Sef bagiye ko bakora imyitozo yishimwe Ganijuru Elia ngo uyu neza cyane kabisa team manager mujyanama aka Fider ngaba rero abakinyi bose dore ngaba Iradukunda Pascal aka Papi Messi ngaba rero n'ubundi muri rusange bagiye ko bakora imyitozo yitwa Bakame nguyu neza cyane nawe arahabaye ngaba abakinyi b'ikipe ya Murera Emery Bayisenge mpuzamahanga wow cadence ja Emery Bayisenge cadence Emery Bayisenge what a cadence ndabyumva cyane kabisa nanabyubaha leo mpasha kutama magayisi do uzikuri kugera waba ufite inzozi zo kwinjira mu mwuga wo gufata no gutunganya amafoto n'amashusho Inyarwanda Limited ibinyujije mu ishami ryayo Inyarwanda Art Studio yishimiye kumenyesha abifuza kwiga multimedia bivuga videography, photography ndetse na graphic design ko yabateguriye amasomo y'amezi 6 abahesha certificate yemewe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi ngiro Rwanda TVET Board RTB. Kwiyandikisha bizatangira tariki 3 Ukwakira 2025. Amasomo agabanijemo ibyiciro bibiri, amezi 3 ya theory na pratique n'andi mezi 3 ya stage cyangwa internship na project based learning. Ibisabwa bisange ku rubuga artstudio.inyarwanda.com cyangwa uduhamagare kuri 0735 849 460 wanatwandikira email kuri art@inyarwanda.com. wanadusura aho dukorera mu igorofa ya 2 y'inyubako La Bonne Adresse. Murakaza neza. Twebwe The Planet School Service yatangiye mu mwaka wa 2023 ubu turi mu 2025 ariko tugeranyije ndabanyeshuri amaje kugenda muri urwo rugendo rwo kuva muri 2023 kugeza muri uku kwa 9 bazagenda nk'abanyeshuri barenga 50. Sawa mu Rwanda gusa dufasha ari n'abandi wenda bo baturuka mu bindi bihugu tukagenda bose tubafasha korera mu mujyi wa Kigali muri quartier Mateus mu nyubako ya Believe House muri floor ya 2 umuryango wa 001. Noneho umwihariko wacu mu gukora twebwe umunyeshuri tumukurikirana mu gutangira muri document. Urugero ajya bari gushaka document ariko akaba atazi ngiyi document nayikora yo gukoresha application tumuguiding uburyo ki yabona iyo document. Niba ari passport wenda ashobora kuba atazi uburyo ki ayibona tukamubwira ati uraca muri uburyo kugira ngo ujye kuri immigration bayiguhe. Niba ari document ya English proficiency nawe tukamubwira uburyo ki azayibona non criminal record. Ubwo ushinzwe ibya document abagomba nyine kumuguidinga mu buryo bwo ko The Planet School Service turi team y'abantu bagira muri 6 abari mu Rwanda. Urumva umwe abafite icyo ashinzwe n'ushinzwe wa document agomba gukurikirana umunyeshuri, hakabayo n'ubushinzwe application, hakabayo n'ushinzwe visa. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya ahandi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo bwo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora, gukora reservation ya ticket y'indege, gushaka visa,
ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu za mbere muri serivisi zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izo arizo zose, icyo bigusaba ni ugutekereza urugendo rwawe gusa, ubundi ukegera Ireme Travel Agency bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa se ujyayo, bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment, tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa eshatu @iremetravel.rawa.